Hello, mwese mwese bakunzi b'igikoni by'umwihariko abanyeshuri bari muri vakanse. Uyu munsi ngiye kubereka uburyo muze kubwira mu rugo babatekere bino birayi. Ngiye kubereka uburyo wateka ibirayi ku buryo nubirya rwose na ya mafiriti wajya guririra ntabwo uzongera kurya. Ni ibirayi biryoha, ni ibirayi bidasaba ibintu byinshi kandi ni ibirayi biba byuzuye intungamubiri. Ikaze kuri mwese. Yemwe we, genda aho turatsinze. 250 nukuri ndabemeye. Reka nongere mbasuhuze mwese, nizere ko muri amahoro. Hano dufite ibirayi, icyo nakoze nabanje kubihata ndabironga biracya. Hanyuma tugiye kubikata mo ibipande bito bito kugira ngo bize nyine kuba biri special. Turabifatamo ibipande. Ikirayi nibura ugikatamo ibipande bine nk'uko ngubu. Gashyira mu isafuriya. Ushobora no kugira ibipande birenze bine, ukaba wagiramo ibipande umunani biterwa n'uko ikirayi kingana. Icyo dushaka ni uko ikirayi tugikata kaza kugenda neza. Ushobora rero kuba ukunda ibirayi ariko ukahora ubiteka wenda mu mvange uteka n'igimwe. Ibi birayi nabyo umunsi umwe uzabitekereza kuri ifunguro ugitegura. Ubitegure mu rugo batabizi babwire uti uyu munsi ndateka ibirayi. Ubiteke muri ubu buryo ngiye kukwereka. Bazahora bakubwira ngo bya birayi ongera ubidutekere, ongera utekere bya birayi, ongera udutekere bya birayi kubera ko biraryoha. Abana bo babikunda cyane. Niba ufite umwana udakunda ibirayi kandi murabizi ko ibirayi biba bikenewe, uzajya ubimutekera gutya. Ibirayi rero tumaze kubikata twabishyize mu isafuriya, tugiye kongeramo umunyu. Tumara gushyiramo umunyu twongeremo amazi. Shyiramo amazi ari bubihishe. Hanyuma dufundikire. Mucane tegereze ko ibirayi byacu biza gushya. Ndagaruka nano mbereka uburyo turi buze kubikora tukabirunga neza ku buryo biza kuba biryoshye nk'uko babibonye. Hanyuma rero dutegereje akanya kugira ngo ibirayi bishye, no ku maso ariko murabibona ko ibirayi byacu biba byahiye. Ubona no kujomba ariko ukabibona ko byahiye. Turasinya hanyuma tubiminine. Biminina ni ugukuramo ariya mazi aba arimo twabitekanye. N'ubundi dusigayemo ni duke ariyo mpamvu tutabirengeje amazi. Bishobotse washyiramo amazi make aza guhisha ibi birayi agakamiramo. Ntabwo tumena aya mazi avuye mu birayi tubiyatekesha n'agasosi keza. Koreshamo ibitunguru bitukura bibiri, koreshamo amakwaro ahagije na sereri. Rero gutangira dukata ibitunguru. Dushyiramo ibitunguru bihagije, nibyo biri buze guhumuza cya kirayi uburyo ikirayi kirya ukirya iminwa. Hanyuma dukate na sereri.
ndetse na kwaro ibi birungo rero biba byiza mu mafunguro kuko biba bikira umwimerere bidufasha mu kwirinda uburwayi butandukanye no kongera ubudahangarwa nubwo wenda tubyita ibirungo ni n'imboga nziza utagakwiriye rwose kubura mu mafunguro yawe. Aya masereri n'amakwaro biraza kuduha muri bya birayi byacu ku buryo ibirayi uza kubibona nyine ukabona birimo amabara atandukanye. Ndabizi ko amabara atandukanye asobanura ubuzima cyane cyane ibara ry'icyatsi. Tumaze kuzikata tugenda gukata kwaro. Murabona ko rero ibirungo turabifite twamaze kubikata ibitunguru bitukura sereri na puwaro. Tugiye gukenera amavuta ashyira mu isafuriya amavuta yo gukaranga bya birayi ducane. Turategereza amavuta ashya. Turashyiramo ibitunguru nibyo duheramo duheraho bibanze bishye cyangwa se bihindura irangi. Bikwereka ko bihiye tuyakongeremo n'ibindi birungo nibutsa ko ukurikiye Hot Topics TV. Nkomeza kubashimira cyane mwese mukora subscribe mushyaringa ibiganiro byacu. Turi mu byishimo byo kuba twujuje abantu 300,000. Ni ikintu rero cyiza cyane turi kwishimira muri iyi minsi. Mwese mwishime aho muri umuntu utwi wakoze subscribe wishime n'ugiye kuhita yikora aka kanya wishime rwose umeze neza. Ibitunguru mubona ko byamaze gufata amavuta tugiye kongeramo amapuwaro. Amabara amaze kuba angahe tugenda tuvanga amabara kugira ngo ikirayi cyacu kize kuba cyujuje intungamubiri kandi kiryoshye. Shyiramo rero puwaro upfundikireho utegereze akanya ko nazo zibanza zigashya. Hano rero puwaro nazo zimaze gufata amavuta tugiye kongeramo sereri. Hano tuba turi kugenda twongera n'umumumuro w'ibi funguro duteka. Banga akanya iyo dupfundikiraho gato ku muriro muke ibirungo byacu bishye bidahiye cyane ariko. Aha, hano rero ibirungo byacu bigeze igihe cyiza cyo kongerwamo bya birayi. Nta kindi ukora ni ugusukamo ibirayi ubundi ukagenda uvanga. Ikintu kirayi cyacu kiza kuba gisa. Ni abantu
gisigaye no kugenda bivanga uburyo burikira cyose. Aho kugira ngo urye amafiriti koko atetse amavuta menshi ntiwarya iki kirayi. Iki kirayi uburisho rwose mwa inyama ufite agasosi ufite imboga ikintu cyose waba ufite cy'uburisho biragenda neza kandi ukaburiye indyo nziza. Kugira ngo ibirayi byacu ntibyahiye, hano byahiye nasumye hanyuma tugiye kubitegura rero. Yee, hano rero ushatse wavuga uti karibu ku bantu wateguriye ikirayi cyangwa se nawe ukaryoherwa. Yakwereka uburyo uyu munsi ndi butegure ibi birayi nkaba ndiye indyo yuzuye. Ibi birayi hano harimo imboga za dodo n'intoryi. Hanyuma ngiye gushyiraho n'agasosi ka soya. Jya mwibukiye isosi kwibaho, isosi ya soya ni isosi nziza kandi iryoha. Mujye mwibuka rero ko soya nayo iba ari nziza mu mafunguro yitegura. Rero tugashyiraho n'agasosi ka soya. Kugira ngo proteyine kuri iri funguro ize kube ihagije, rero na avoka turashyiraho igipande cyayo igisore. Hano rero rwose umuntu aba ariye neza kandi ariye indyo yuzuye. Karibu karibu turyoherwe n'ibi birayi bimeze neza twitekeye twibereye mu rugo kandi bitadusabye amafaranga menshi. Gahunda rero ni ukuryoherwa, gahunda ni ya yindi turyoherwe. Ubundi umuntu aba agomba guhera kuri ibi birayi. Yego ikirayi. No ku gasosi no ku igi kugira ngo hose mbumvire uko bimeze. Yes, nguko rero ko wategura ibirayi utegurira umuryango wawe kandi ukaburiye neza bitakugoye bitaguhenze. Uzategura ibi birayi uzambere uko wumvise bimeze. Ndabashimiye mukore subscribe muri benshi kandi mbararikira ibindi biganiro bikurikira iki ngiki. Bye bye.